gutsindwa no konganya so kuba twabashije gusita cyangwa twaratsinzwe match ya gusegi na kiba cyakitse naho twakitse ntege ubu twakomeje gukora kugira ngo zitegure match ziri imbere so bako match ziri imbere ziteguye neza kandi amakipe turi imbere nawe twagize imari ratakaza so bako ko filime iri kose gikombe match ziri imbere ku bishoboka byose byo gushimisha fana ba Rayon Sport ese keve absence y'umutoza ngari musangamwe wa Dewenda arahari ariko uyu munsi nago arari kuri touchline mwayifirinze cyangwa ya nkuko mwayibonye ikipe idafite umutoza igihe cyose birimo navunyagita ko ntabwo nabyita kavuyo kuko umutoza niwe uyobora vestiaire so kuba adahari navuga ko ari ikintu kimwe ari ikintu kinini cyabuze kuko ku bwanjye turakinye bakuru twabashije kubimanaginga niyo mpamvu insinzi yabonetse umutoza aravuga kuri match gusa nta bindi bintu byo hanze ari bwemere gusubiza Guys, any question? Yeah. Oh, setting. Biraza gusaba guhindura setting kubera amatara. Muhimbyire vuba vanye. Muhindure mane vuba. Ya muhindura. Abdalla muhindure. Muvuge. Tukagenda oya barahindura. Siporo umukino usigaranye ni utere penaliti kandi ni ukuntu ukiza cy'abantu bapeti nyine barakina nyine nk'abapeti biga umupira Thank you.
wavanyemo n'umwataka bashize mu defense. Abajyanga bakoraga kuri mu mwaka wa DRD.